Mumeze mute bantu bacu, mumeze neza? Twizere ko mumeze neza cyane, natwe tumeze neza, nta kibazo, turi amahoro kandi nyine mukomeje kugaragaza ko ibyo dukora mu byishimira. Niyo mpamvu uyu munsi twongeye kugaruka ngo dusubize zimwe muri comment umukunzi wacu watwandikira atubwira ati se mwazaduhaye ibibazo n'ibisubizo bikunda kubazwa kuri iki gitabo. Hanyuma uyu munsi nibyo tugiye gukora. Hanyuma kuri wowe rero ugiye kubana natwe ari ku nshuro ya mbere, nakwibutsa kuza gukora subscribe. Hanyuma nawe wayikoze ndagushimiye cyane, nizere ko ugiye gukora subscribe kano kanya uraza gufungura n'inzogera kugira ngo ibitabo byose tuzajya dukora cyangwa buri kintu cyose kigeze kuri tubicano yacu uzajya ukibona ako kanya. Hari n'igitekerezo cyangwa inyunganizi wifuza kutugezaho, wabyandika muri comment ukaduha icyo twazakubwira aho ubutaha. Twihuse, reka dutangirane na setting y'iki gitabo. Ye Animal Farm yanditswe mu 1945, yandikirwa mu ifamu uyu mwanditsi yatekereje mu mutwe we, ayandikira mu gihugu cy'Ubwongereza. Mbere yuko dutangira ibibazo n'ibisubizo byacu ahanini byerekeye kuri Ye Animal Farm, reka tubanze turebe ese mu mateka Ye Animal Farm twibutse iki. Russian society in the early 20th century was bipolar. A tiny minority controlled most of the country's wealth, while the vast majority of the country's inhabitants were impoverished and oppressed peasants. Ahangaha baratubwira ko mu kinyejana cya 20, ahangaha muri societe cyangwa mu muryango mugari w'Abarusiya, muri iki gihe wasangaga imbaraga zikubiwe na bamwe, baratubwira ati minority, umubare mutoya w'abantu wasangaga ariwo ufite ubukungu bw'igihugu, mu gihe undi mubari wa rubandanya mwinshi wasangaga rwose ari abakozi baraho ngaho baciriritse, abakozi yewe batabona n'amafaranga abasha kubatunga ngo bahe imibereho yabo myiza bifuza. Communism arose in Russia when the nation's workers and peasants, assisted by a class of concerned intellectuals known as the intelligentsia. Ahangaha turacyari muri cya kinyejana cya 20, aho ikintu cyo kuvuga ngo umuturage ntabwo agomba kugira ikintu cye cyangwa se ntabwo agomba kugira umutungo runaka yihariye, nibwo mu Burusiya iki kintu cyari cyadutse. Hanyuma sosiyete ishinzwe abakozi ariyo yamenyekanye nka intelligentsia, cyane ko yari ikubiyemo abantu bari intellectuals, ba bantu bitwa ko bize. Bagerageje kwishyira hamwe rero ngo babashe gukora icyitwa capitalism. Capitalism yo itandukanye na communism nkuko twavuze haruguru. Capitalism yo ni hahandi umuturage azakora kugira ngo agire umutungo we bwite umwanditseho. Niba yakoze nyine agomba kubona igihembo agakira, sibyo? Mu gihe communism ari hahandi ko bivuze ko muzasangira everything, muzasangira buri kimwe, muzasharinga kimwe cyose. Hanyuma bano bantu rero bungo bashatse gukora iri tsinda bashingiye ku mahame y'umudage, akaba umuntu uzibya ekonomi cyangwa icungamutungo, akaba umunyapolitike, akaba yewe n'umuntu ushize ibintu by'imitekerereze ya muntu, abyo twita filozofi. Uyu nguyu nta wundi rero bari bashatse gushingiraho n'uwitwa Karl Marx. In the Russia of 1917, it appeared that Marx's dreams were to become reality after a political complicated civil war. Tsar Nicholas II, the monarchy of Russia, was forced to be abdicated, deposed, disinherited the throne that his family had held for three centuries. Vladimir Ilyich Lenin, a Russian intellectual revolutionary, seized the power in the name of the Communist Party. Muburusiya mu 1917 byaje kugaragara ko inzozi z'uwitwa Karl Marx zaje kuba impamo, nyuma yuko umunyapolitike umunyagitugu witwa Tsar Nicholas II wari umaze hafi ibinyejana bitatu umuryango we uyobora Uburusiya, yaje guhatirizwa gukurwa ku ngoma throne, kurekura ingoma y'ubwami no kuyobora, asimburwa n'uwitwa Vladimir Ilyich Lenin. Umurusiya akaba ari umwe muri ba bantu bize, akaba umuntu uhirimbanira impinduramatwara. Uyu nguyu rero yaje kuyobora avuye mu ishyaka ry'abakomunisti. The New Regime
took land and industry from private control and put them under government supervision. This centralization of economic system constituted the first step in restoring Russia to the prosperity it had known before World War I, and in modernizing the nation's primitive infrastructure, including bringing electricity to the countryside. After Lenin died in 1924, Joseph Stalin and Leon Trotsky jockeyed for control of the newly formed Soviet Union. Ubu buyobozi bushyashya rero Burusiya bwari bugize bwafashe mbere na mbere bufata imitungo yari iri mu maboko y'abaturage burayibaka, burangije butangira kuyikoresha mu bikorwa rusange ndetse n'inzira y'iterambere. Aho ibi ngibi byabaye nk'ibigarura icyubahiro Uburusiya bwahoranye mbere y'intambara y'isi ya mbere, bitewe n'uko bwatangiye guteza imbere inganda, gutangira kuzana ibikorwa remezo, twavugamo nk'umuriro, kugeza umuriro mu bice by'ibyaro. Nyuma y'uko uwitwa Lenin apfuye mu 1924, Joseph Stalin ndetse na Leon Trotsky nibo basigaye ari abayobozi bayoboye icyitwa Soviet Union, Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviet. What are some examples of iron in Orwell's Animal Farm? Ahangaha rero bari kutubaza ngo nidutange ingero za iron zakoreshejwe muri iki gitabo cya George Orwell kitwa Animal Farm. The most famous example of verbal iron in Animal Farm is when the pigs change the meaning of eco so that it means an eco. An example of situation iron occurs when the cowardly Napoleon awards himself Medal of Honor for bravery. Aha ngaha rero iron yamamaye cyane muri iyi Animal Farm ni igihe ingurube zafashe igisobanuro cy'ijambo eco rivuga kungana, aho zo zivugiraga ahubwo ko ani eco ko zitangana. Naho situation iron yo igaragara mu gihe Napoleon yifata akiha umudari w'ishimwe ngo no kuba afite umutima ukomeye. In verbal iron, words mean the opposite of their intended meaning. In situation iron, events unfold in ways opposite of what might be expected. Aha dusubiye inyuma, twabonye ko muri Animal Farm harimo verbal iron. Iyo tuvuze verbal iron ni igihe tubonye igikorwa cyangwa twumvise amagambo afite igisobanuro gitandukanye n'ibyo bashatse kuvuga. Naho mu gihe situation iron ari cya gihe uruhererekane rw'ibikorwa rutazagenda uko twabikekaga. Ni ukuvuga we hari ikintu wabo wakekaga ko kiri buze kuba, ariko ukabona habaye ikintu gitandukanye na cya kindi wakekaga, nibwo tuzavuga ngo habaye situation iron. What is the symbolism of pigs in Animal Farm? Iki kibazo kirabaza ngo ese izi ngurube ziragaragaza iki mu buzima busanzwe, zirashushanya iki muri iki gitabo Animal Farm? The pigs in Animal Farm represent the Soviet leadership that rose after the revolution. The revolution in Russia was supposed to usher in a communist utopia. Izi ngurube nta kindi zigaragaza cyangwa se zishushanya mu buzima busanzwe, ziragaragaza abayobozi ndetse n'imiyoborere muri rusange yo muri Russia cyangwa se mu Burusiya nyuma y'uko habaye impinduramatwara. Munyemere reka dusubire inyuma gatoya tubanze dusobanure ngo symbolism ni iki. Symbolism is using a person, place or thing that represent an idea that may otherwise be difficult to grasp or to explain. Symbolism rero ni kwa kundi umwanditsi azakoresha umuntu, akoreshe ahantu, akoreshe ikintu mu rwego rwo kubasha gusobanura ibitekerezo mu yandi magambo bigoye kuba wasobanura cyangwa se ngo yabasha kumvisha umuntu, ahubwo ugakoresha izo ngero ku buryo ari bubone icyo kintu agahita yibwira icyo bashatse kuvuga mu yandi magambo. How relevant is Orwell's Animal Farm today? What are some examples? Iki kibazo cyo kiratubaza ngo ese ni gute iyi Animal Farm ya Orwell, nubwo yanditswe mu 1945, ni gute ikigaragara uyu munsi nk'aho yanditswe vuba ahangaha? Ndetse ni izihe ngero wagaragaza zigaragaza ko iki gitabo nubwo ari icya kera cyangwa cyanditswe mu myaka ya kera, uyu munsi kigikora, kigikoreshwa cyangwa se kigaragaza
bimwe mu byabaye muri iriya myaka ariko n'uyu munsi muri isi ya none tugezemo bikaba bikigaragara. Animal Farm is important allegorical work that demonstrates the possibilities of a government regulated by the communities who, where power is united and leaders are given free reign to build up particular motivation that can unfavorably influence the population. The novella metaphorically presents the events leading up to the Russian Revolution, the foundation of Soviet Union, and its tragic change into extremist state governed by Stalin. George Orwell was able to foreshadow the human nature of our modern day society and describe the way in which we all deceive and mistreat others for our self benefits to communicate throughout his story the subjectivity to change the entire community holds. This tale is of the utmost value towards readers today, as the main principle of story show relevance and relation to our habits as a nation in the present. Animal Farm, mu by'ukuri iki gitabo ni ingenzi cyane kubera ko uburyo kikozwemo cyangwa uburyo cyanditsemo biragaragaza neza imibereho muri rusange, aho imbaraga, uburyo zikoreshwa, abayobozi uburyo baba bafite uburenganzira gukora icyo bashaka, cyane ko nawe uba agomba kubavuguruza muri rubanda nyamwinshi. Nanone iki gitabo hari ukuntu cyubakitse muri cyo, cyane ko uko ibikorwa bigenda bisimburana cyangwa bigenda bishushanya ibindi bikorwa, bigaragaza neza uko mu Burusiya cyangwa irampinduramatwara y'Uburusiya yagenze. Rero biriya n'ukuntu birangira nabi, ukuntu Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete zirangira nabi, ibi ngibi biragaragaza leta zitandukanye hano kuri uyu munsi muri kinyejana turimo, aho usanga umuyobozi ayoboye ariko uzava ku butegetsi bikaba ikibazo, bikaba ngombwa kava ku buyobozi, ariko wenda habaye nka kudeta se bikaba ngombwa ko yicwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Aha ngaha nanone muri iki gitabo George Orwell yakoresheje uburyo bw'imyandikire cyangwa literary technique yitwa foreshadow. Iyo tuvuze foreshadow ni kwa kundi umwanditsi azatubwira mbere ibyo turi busange mu nkuru. Aha ngaha rero George Orwell yakoresheje ubu buryo bwo kutubwira mbere kugira ngo dutere amatsiko ibyo turi busange mu nkuru. Ibi ngibi bifasha kino gitabo kuba cyagaragara ko kiri relevant today, cyangwa se cyagaragara ko n'uyu munsi ibyo cyavuze muri iriya myaka 1945 kiriya gihe biri kuba uyu munsi. Utegute reka mbigusobanurire neza. Muri iki gitabo rero cya George Orwell dusangamo uburyo cy'abayobozi bakoresha cyo bari cyo cyangwa imbaraga bahabwa n'ubuyobozi, ugasanga bari abikoresha mu nyungu zabo bwite. Niba mubyibuka muri kino gitabo Animal Farm tubona ingurube yitwa Napoleon ko yirukana mu butegetsi bwayo, ikagerageza ikirukana ingurube y'abayoboranye yitwa Snowball. Bigaragaza iki rero? Biriya biragaragaza baba yobozi bamara kugera ku buyobozi bagatangira gufunga bamwe mu bo bakorana bitewe wenda no kuba hari ibyo batari kumvikanaho. Ahangaha muzagenda mubibona mu bihugu bice bitandukanye byo muri Afrika. Twihuse nanone muri kino gitabo biragaragaza neza ko imitegekere y'igitugu yagaragaye iyo umuyobozi witwa Napoleon, iriya ngurube yitwa Napoleon, n'uyu munsi mu buzima bwacu busanzwe imitegekere iracyabaho, aho usanga hari abayobozi b'abanyagihugu bavugwa hirya no hino ku isi, ngira ngo mujya mubyumva ku maradiyo n'ahandi. Ibi ngibi rero nibyo bituma kino gitabo cya George Orwell cyitwa ko kiri relevant uyu munsi, cyitwa ko nubwo cyanditswe kera ariko uyu munsi n'uyu munsi kiracyagira agaciro, kiracyafite ijambo, ibyo cyavuze kiriya gihe n'uyu munsi biracyagaragara. Dusoza iki kibazo kivuga ukuntu Animal Farm iri relevant today, ntabwo twakwibagirwa kubabwira ukuntu ingurube zikundaga zamaze kugera ku buyobozi zikumva ko ibintu byiza byose ari ibyazo. Nk'urugero, niba waragisomye kino gitabo ubyibuka neza, haraho mu gitabo batubwira ngo
ingurube zatangiye kuzajya ziharira ibyo kurya byiza, ama juice, zikarya inanasi, zikanywa amata, zikarya amagi, hanyuma zikabwira izindi nyamaswa ko zitagomba kubiryaho kubera ko ngo ari za brain workers, arizo zifite akazi gakomeye ko gutekereza ifamu. Cyo kimwe no mu buzima busanzwe rero, ahanini abayobozi benshi hari ubwo bamara kugera ku buyobozi bakirengagiza ba bandi bayoboye, aho usanga service nziza zose ziba zigomba guhabwa abayobozi, naho umuturage uri hasi uwo nguwo ntiyitabweho. Dusoza, reka tugushimire cyane kuri wowe wahisemo kubana natwe. Niba ari ubwa mbere wabanye natwe uyu munsi, gusaba gukora subscribe kugira ngo ufungure n'inzogera uzabashe kubona ibiganiro byacu uko bizagenda bitandukana, uko tuzagenda tubikora. Kandi turi hano ku bwanyu, hari ikibazo cyangwa igitekerezo wifuza kutugezaho, wabyandika muri comment cyangwa ikindi kintu umva ko twazakubwiraho ubutaha. Nitwa Kirenga Rodriguez, mukomeze mugire ibihe byiza. Uko mutsinda niko natwe dutsinda. Intsinzi ni yacu twese.